tuvuga inkomoko y'icyorezo tumwe turahura nacyo cya Marburg twabwiye ko cyaturutse mu Budage ariko nabwo twababwiye uko neza neza cyaje dore uko byagenze muri uwo mujyi wa Marburg mu gihugu cy'Ubudage ni umujyi wundi uteye imbere cyane ukunzwe gukorerwamo ubushakashatsi kubera bafite za kaminuza nyinshi cyane mu mwaka w'1967 imwe muri kaminuza abashakashatsi bayo bagera muri 31 bagiye kuzana inguge mu gihugu cya Uganda bashaka kuzikoreraho ubushakashatsi none uyu mubaze kuberaho ubushakashatsi agakoko kava mu nguge kinjira umwe mu bashakashatsi gusa icyo gihe kamwinjira nabo kitwaga Marburg kubera yuko nyine nabwo kari kazwe cyari kintu gishyashya nyine kimwinjiye kitazo none icyo gihe kamaze kumwinjira yagakwirakwije mu bandi bantu nawe kagenda gakwirakwira nyine murabizi ukuntu ibyorezo byandura ugasanga umuntu aturutse muri Amerika arakizanye muri Afurika abantu yagiye ahura nabo aho yagiye hose hose ugasanga arabanduje icyo gihe mu bashakashatsi bari 31 aka gakoko kahitanye abashakashatsi bagera muri 7 abandi 24 bo bararokoka ngiyo impamvu aka gakoko kiswe izina rya Marburg nuko kavumburiwe mu mujyi witwa Marburg mu gihugu cy'Ubudage.